Ndabasuhuje abakunzi mwese mukurikirana I&S Comedy. Uyu mwanya ni umwanya nje kubaganiriza kugira ngo turebe tuzajya tubagezaho ibintu bigiye bitandukanye. By'umwihariko muzajya mubona uwitwa Ariyeri Samusoni na Fabiola, bazabagezaho ibintu bigiye bitandukanye, imikino igiye itandukanye, indirimbo, comedy zigiye zitandukanye, amadocumentary n'ibiganiro bigiye bitandukanye. Byose muzaza mugenda mubisanga kuri I&S Comedy nk'ubusanzwe. Bo njyewe n'ubundi ni Ijambo ari Rwanda, ariko ngewe channel muzajya mukunda kumbona inshuro nyinshi niyo bita Grace Voice Rwanda na Inkuru Prime. Z'uko ari ebyiri nizo muzajya mukunda kumbonaho. Ahangaha mba naje kugira ngo mbasuhuze abakunzi mwese mukurikirana I&S Comedy, abafana ba Ariyeri, abafana ba Samusoni, abafana ba Fabiola, abo mwese ndabasuhuje. Gute komeze kuduhana umugisha, ni iby'ingenzi kubagira, by'umwihariko abakurikirana I&S Comedy barenga 8000. Ntabwo muri bake, muri benshi cyane, kandi nkaba nifuza yuko byibura mwiyongera mukarenga n'10,000, mukarenga n'100,000, mukarenga na miliyoni, byaba ari byiza cyane. Bo bizagenda neza, kandi ndumva bazajya babagezaho ibiganiro bimeze neza, byigisha kandi bifite aho bikura abantu n'aho bibageza. Yego, nkaba by'umwihariko mbabwira ngo mukomeze kubafasha mukanda subscribe, like, share ndetse na comment ku biganiro bigiye bitandukanye. Mubagira inama muri comment, mbo bizagenda neza cyane. Nuko ya okay, ubwo rero nkaba nkomeje kubifuriza ishya n'ihirwe no guhirwa mu byo mukora byose, by'umwihariko abakanze subscribe, like, share ndetse na comment. Abo mwese nkomeza kubifuriza amahirwe masa no gukomeza kugubwa neza mu biganza by'Uwiteka. Kandi mujye mukunda gusenga cyane, musome ijambo ry'Imana, mwumvire umwuka kandi mugwize urukundo, dore ko ibyo ngibyo ari byo bihebuje byose. Abana b'Imana bazahora bemye kandi bahore bakomeye, batoshye nk'igiti cyatewe hafi y'amazi, kikera imbuto mu gihe cyacyo, kandi izo mbuto zikaba ari imbuto nziza ku giti cyiza kibonera amazi ku gihe. Murakoze cyane, bye, ndabakunda. Abashaka kujya bankurikirana umunsi ku munsi, visit my YouTube channel, Voice Grace Voice Rwanda cyangwa Inkuru Prime. Dukomeze kubana umunsi ku munsi uko bwije ndetse n'uko bukeye. Imana muri gukomeze kuduhana umugisha. Ndabakunda, naho gutaha, bye bye.